Happy birthday, Tupac. Happy birthday, Tupac. For life. Unda Tupac. Yeah. Ubwo biramfasha cyane kuba mvuga ngo mfite ikintu nkunda umuntu wanjye w'imbere akishima nanjye nkishima n'abantu baje kwa Pac bakishima aha rero twateguye nawe tugiye gukatira keke ya Pac. Okay. Yeah, sasa Cheguwa, hano mu Rwanda babyakira gute kubona umuntu yafashe amafaranga ye akubaka museum ya Tupac instead yo kubaka ama lodge akabari cyangwa amaduka ikintu bamfata nago ariko nifata bitezaza ko Tupac ni byose kuri nge bizu waye yes kubarimo kuri channel Big Town TV mumeze gutenda cheka ko mumeze fresh kabisa uyu munsi gahunda ni zazindi kwa kundi maze gahunda zose mukanye gato raza kuzimenya twonje twagarutse muri museum ya Tupac Kigali Tupac Village ni hano ni museum ya Tupac niyo yonyine mu Rwanda sinzi nimba ari no muri Afrika arahandiri ariko hano niyo hari museum ya Tupac mu Rwanda tukaba twaje kureba Chagua. It's been a long time Chagua buri mwaka ategura anniversary ya Tupac no munsi Tupac yitabi biriyo imana so is iminsi ibiri yose mu mwaka kwa Chagua cyangwa ku muri museum ya Tupac habari ibirori bidasanzwe so uyu munsi we are here muri anniversary ya Tupac ndacheka ko yavutse tariki 16 mu kwa gatandatu so uyu munsi ni birthday ye Chagua ngo uyu hano bimeze gute bro meze neza cyane ndakubona happy birthday Tupac happy birthday Tupac for yeah. life kandi urakoze cyane for life ku bantu bose abafans ba Tupac bose kabisa umunsi mwiza wa Tupac anniversary nziza yeah. imyaka 53 uyu munsi yagomba kuba afite imyaka 53 nice ni ibintu byiza kuba tukimutekereza kuba tukimenye yuko ari imbaraga zacu ni ibintu byiza cyane ya kandi biratwubaka isi yose birayubaka duhereye mu Rwanda niho hari mize ya Pac niyo mpamvu nagize igitekerezo cyo kubaka mize ya Pac ubwo rero happy birthday Tupac ku bantu bose bafans bose ba Tupac happy birthday for life yes ni museum imwe yonyine mu Rwanda niho turi akakanya so iyi museum kugira ngo yubake what was the idea behind niche chari ani igisobanuro cy'urukundo igisobanuro cy'urukundo burya iyo ufite ikintu kuna mu buzima biragufasha yana nakunze ibitekerezo bya Tupac numva yuko yakundaga gukora yakundaga abana yakundaga gukora ikintu kimurimo kuko yabagaho umunsi ariho iyo munsi uriho rero isi yagutishije umunsi wo kubaho ni mpamvu twakoze press ya Pac nasabye Imana nyine birangura ariko birakoreka kuko nago ibintu byose ntabwo wabigeraho utatavunitse ariko ni ibintu byiza biramfasha muri njye kuko nkunda Tupac ubwo biramfasha cyane kuba mvuga ngo mfite ikintu nkunda umuntu wanjye w'imbere akishima nanjye nkishima n'abantu baje kwa Pac bakishima ya ni ibintu byiza bakiteye reka ngutemeze kwa Pac noneho ngiye nkwereke ubuntu bwinshi butandukanye kuri anniversaire ye dufite amakeke dufite ibintu bitandukanye byinshi ahangaha ni mu Afrika ngiye nubaha mama cyane kuko Tupac yaravuze ngo dear mama niyo mpamvu nakoze Afurika nkunda u Rwanda nkakunda Afurika nkakunda isi yose muri rusange ariko by'umwihariko igihugu cyanjye cy'u Rwanda ndagikunda cyane ubwo murabyumva ni kwa kundi ni gutya noneho urabona ni mama Afurika ni ibintu byiza cyane kubaha abamama ni ibintu byiza hari je activities ikorerwa hano buri munsi ni zihe hano ni ukuvuga yuko harimo mize ya Pac ariko ikintu gikorerwa buri munsi ni ishuri ry'irerero irerero ni abana bigiramo hano bagataha ubundi umunsi ku munsi abana baba barimo hano biga n'undi munsi twaba nanjye n'abamari tukajya muri mize ya Pac abantu baje gusura mize ya Pac hari hari barbecue tugasangira hariya hari tugacirana imigani n'ibintu byinshi biba amahangaha nubwo bitari byagira cyane bitari byamenyekana cyane ariko byatangiye gukora nta kibazo mu gihe turimo kugenda natwereka ibintu byinshi bitandukanye so uyu munsi muri anniversary ya Tupac uyu munsi mu myaka 53
wateguye iki hano muri Museum ya Tupac? Nateguye ikintu ni igisobanuro cy'imyaka 53 ya Tupac. Hari changes nyinshi cyane nza kuza kukwereka bitewe n'uyu munsi uko tuwufata. Nubwo Pac ari anniversary ye ariko ni umwana w'umunyafurika. Ni ibintu rero biba byagize, ni umunsi mwiza w'abasilamu, arabongerera baraka cyane. Dufite hano twatekeye abantu, hari umumama witwa Fifi yaje ahangaha, ni umusilamu, arambwira ati reka dutekere abantu baza kuza kwa Pac dusangire, turaza kurya ipirawu imeze neza. Nabagakwavu, hari umwana witwa Gakwavu baha w'umushuti wanjye uvuye hano, nambwiye ko akora Pac mu kanya. Ni ibintu byiza, turaza kwishima, dusoma ibitabo, tuganire ku bintu by'umuntu. Buriya Pac ntabwo yajya akunda kuvuga ngo iminsi ni iki, ariko ari umunsi. Nawe ni iki kiba cyabayeho umunsi nanjye? Ni iki kiba cyabayeho? Ikintu cyabayeho byombi, umunsi wabaye nanjye nahabaye. Ari umunsi, ari umunsi. Nawe ni iki kiba cyabayeho? Nje nabayeho. Ni umuntu ubabayeho, umunsi kuko ntabwo umunsi uhoraho, umunsi isi kubera abantu. Ni ibintu byiza rero. Karibu ni muri Tupac Kigali Village. Twamaza kuri keke cyangwa mbanje mbereke Tupac Kigali Village hano? Izina gihanga ni iringiri, bayita Tupac Kigali Village. Mundu gihugu cyanjye niba nahize Tupac Kigali Village. Urabanza kwibanza. Hari muri Museum ya Pac atandukanye, ni ibintu byiza, inyenyeri ya Pac. Ariko ni inyenyeri y'umuntu wese uriho ufite ubumuntu, kuko uri inyenyeri. Kuko bajya bavuga ngo wininyuka, kuko nanjye nabona nitinyuka. Ni ubuzima. So iyi nyenyeri isobanura iki? Ni igisobanuro, ni wowe, ni wowe uri inyenyeri yawe. Uri inyenyeri yawe. Inyenyeri yawe nushaka miwe yaka, ukagira Imana ikaka, ukabibona yuko yaka, biragufasha mu buzima bwawe. Kuko ni wowe ushobora kwizimya cyangwa kwiyatsa. Uri inyenyeri yawe. Umuntu wawe imbere icyo azajya akubwira, uzajye uvuga ngo inyenyeri yanjye irambwiye, ucyubahirize. That's true. Aha rero twateguye, naho tugiye gukatira keke ya Pac. Abafanizi ba Pac benshi bambwiye ko bashaka gusoma ibitabo bigiye bitandukanye bya Pac, bigiye bigira barabaraba. Ubu niyo mpamvu hano hari ibitabo, hakaba na keke ya Pac ku myaka 53. Niyo mpamvu twateguye ibi bintu. Ibi bintu birimo umubare mwinshi. Ibi bintu mubona ahangaha bigiye birimo ibintu by'imyaka ya Pac, nk'ibitabo ugasanga bitatu bigize gute, bigiye bijya bibangamira za kubikwereka. Ni ibintu byiza cyane. Nifuza ko twakata keke ya Pac. Iyi niyo keke ya Pac. Niyo keke ya Pac. Watermelon. Watermelon. Ni imbuto. Tujye dukunda kurya imbuto. Imbuto ni nziza. Tukunda ibintu bya kareci. Tugiye gukata ino keke. By'umwihariko twashatse kuvuga ngo mbese uyu munsi ni imyaka 53 ya Pac. Twagiye dukata keke turi kumwe n'abandi bantu benshi. Batandukanye, tugafatanya, tukagira gute, tukayikata. Ariko hari abambwiye ngo bitewe n'imyiteguro turimo, tukatire keke, turaza kuyisubiramo mu kanya. Niwe turaza kuyisubiramo. Reka dukate keke. Iyi ni keke ya Tupac, Happy Birthday Tupac. Tupac the Zone, Tupac the King. Ni ibintu byiza cyane. Reka dukate keke ya Pac noneho. Wamfasha, aho nta kibazo. Kubera ko ari ibyuma byinshi twa. Happy birthday to Pac. Happy birthday, Pac. It's alright. Take. Happy birthday. Why you fat now? You know, cake, Pac. Cameraman, happy birthday to Pac for life. Nice, John. Dushimiye Imana kuba
tugije n'umunsi tugihumwe tugihumeka umwuka w'abazima kuri tugafeta tu anniversaire ya Tupac ni ibintu dushimira Imana cyane kuko Imana ni byose tugashimira n'igihugu cyacu cy'u Rwanda tugashimira n'abayobozi bacyo niyo mpamvu tuvuga ngo happy birthday Tupac happy birthday ku Rwanda kwa fans bose ba Tupac. Yeah, happy birthday Park. So, igisobanuro cya cake cyangwa icya watermelon no kwikata bihuriye na no munsi wa Tupac. Urabona nago njye ngo ndakoresha ibintu bya kareca. Yeah. Mundi bintu biri natirele cyane. Naravuze rero aho kugira ngo ngende ngure cake, ubundi ragarete niyo bangurira cake ya Park. Ndabakunda cyane. Bakora keke nziza ariko uyu munsi nari navuze mu munsi w'umwihariko dukate utameloni. Okay. Ni ikintu cyiza cyane tujye imbuto ni muri sama ni ibintu byiza cyane. Nice. Yeah. So happy birthday to Park one more time. For life. Tukaba tumaze gukata keke. Uyu munsi cyangwa n'uri urimo kuyobora gahunda. Ngiye gutemeza no mu bikorwa bigiye gukorwa no kwa Park mukanya. Let's go. Tupac for life. Let me add one more time. Keke ya Park irajyoshye. Irajyoshye cyane. Hara ya mama atari mugu tekera umuceri w'ipirawo mujyoshye cyane ni fresh cyane one love mama fifi fifi ni mama dukunda cyane for life arajye munyera baraka nyinshi ani kwa Park ingufu riko za zitari kuyongera ingufu ziriyongera cyane kandi nyinshi ziri mu mutwe. Okay. Ahangana abafanizi batupaka bafu ingufuri. Okay. Urabizi kuki kuri anniversaire ya Park twajya dufunga ingufuri giye zitandukanye z'imyaka 50 40 30 n'ingahe ana dufunga ingufuri n'ubu uyu munsi turaza gusa gufunga ingufuri. So izi ngufuri zo zisobanura iki? Zisobanura yuko umuntu ashobora kuba afite umuntu w'inshuti ye bakundana bakaza kwa Park bagafunga ingufuri cyangwa ukabakunda Park ukaza hano ugafunga ingufuri ati iyi ngufuri ya Park. Okay. For life yuko nkunda Park. Cyangwa se nkunda Rwanda ubu tuzakira utuboro hano nkunda Rwanda ukaza ugafunga ingufuri. Ingufuri ya nkunda Rwanda. Okay. Ibintu byiza. Imfunguzo zijya hehe? Imfunguzo twazishyize Dan. Turabifundikira kabisa. So iyo ingufuri ifunze hano ni forever. For life. Izagumaho mpaka. Izagumaho mpaka. Nice. Iyi ni behavior rero. Ubu ni ubumwe. Ubu ni ubumwe. Aya ni amakibakite. Ni amabuye. Ni amabuye. Ngwino nkwereke hano ikindi. Iri ni kibakite. Iri ni ibuye. Ni ibuye. Yeah. Impamvu wambwiye ngo aya ni amabuye ni uko ari kumwe ari menshi. Yes. Impamvu mbwiye ngo rino ni ibuye ni uko ari ryonyine. Ni ryonyine. Iyo abantu bari kumwe rero ari benshi baravuga ngo buriya ni abantu waba uri wenyine bakavuga ngo dore uriya ni umuntu dukunde gukora kuru tugenda turi kumwe n'abandi bantu ibintu byose dukore behavior. Okay. Ni ibintu byiza cyane. So nayo amabuye afite igisobanuro. Afite igisobanuro. Nice. Yeah, behavior. Ahangaza nawe gusobanura XO ni ibisanzwe. XO ni ibisanzwe. XO ni ibisanzwe. XO ni ibisanzwe turabyibuka. Twari tunyuze ahantu hari hakenewe cyane. Urabona izi ni za behavior zose. Iki ni igisoro. Ndaza gukurasa mu kanya. Ndaza gukurasa kabisa. Ariko baza kunyigisha kuko. Naguze igisoro. Ntabwo mbyibuka. Kiroroshye ni mu mutwe. Naragerageje ariko. Yeah, byamfata iminota mike cyane. Iyi ni ya behavior igikomeje. Uyu ni umuraperi twemera cyane witwa Jay. Life goes on. Okay. Jay suzi ko ni umuraperi uhambaye. Ukaze cyane. Mu bintu bya Park yajyaga azatwa. Yeah. Akabikora neza. Life goes on arajya mwongerera baraka nyinshi cyane. Rest in peace kabisa. Kandi
ubuzima bwe ubuzima ko ufite ubuzima kandi ubuzima muva mu buzima ariko life goes on twagumye kuba turi kumwe no munsi kuri mizi ya mapaka ku myaka 53 ariko je nago hari ariko life goes on turi kumwe mitima yacu one love one peace for life one love man ndamwemera cyane je yarafite ubumuntu yarafite ubumuntu yakundaga art yakundaga abana ni ibintu mwubahira cyane kandi ibintu yakoze yabikoze mu gihe gito cyane abikora neza imana iramuhamagara iramubwira ngo abanyakuri barataha abanyabyaha bagomba kugira ngo bihane niba dukiri hari rero nubwo turi abanyabyaha urumva tugomba kugira gute kwihana kuko yakoze ibintu bye mu gihe gito aragenda ibi niya behavior gikomeye ani muri mizi ya mapaka uyu munsi turaza kunywa amazi cyane cyane okay uko ari hosama turanywa amazi n'agaceri nyine urabyumva agaceri nako karatwakiye life goes on ni misambi ni misambi ni kareca ni ibintu byiza cyane turaza kuba twicayeho dusoma bya bitabo wa muntu wese uzana igitabo hariya ufata umusambi we yicariye hano asome ya medite okay ibintu bitandukanye tuganire ducana umuriro hariya nimugoroba tuganire ducana imigani tunengane twishimire ibyo twagezeho mu gihugu cyacu twigishanye n'indangagaciro z'ubumuntu kuko buri inama iruta umunani That is true. Ni ibintu byiza cyane rero. That is true, man. Urabona nuza kunanirwa dore hari n'amatente. I love your socks, man. Thank you, my bro. Socks ya park. Socks ya park. Yeah. Ati. Urabona ati hano n'ahantu tuza kuba twicaye tugira gute tuganira. Aya ni amatente umuntu ushobora kuza kunanirwa ari aha ngaha. Okay. Ashobora kuba yiryamemo gakeya. Hani hani nakweretse inyoni zinywera amazi habura inyoni zinywera amazi aha ngaha niho inyoni zinywera amazi ubona uko zatambuwe zagiye guhinga so aka ngaka wagashyizeho ku nyoni gusa kubera inyoni inyoni guhera kera hari habaga mu tuntu twazo uru ni urusuko rero nubakiye noneho ruba ruriho amazi hanyweraho inyoni zose inuma ibintu bitandukanye byose biguruka kandi ziza ari nyinshi ni ibintu byiza dukunde ibikoko inyamaswa ni ibintu byiza cyane kuko nabyo bifite ubumuntu anantu twicarira tukamedita na uzanye n'umwana ahangaha kwa papa biricara hano mukamedita biricara mukamedita mugasoma igitabo nta bintu birenze sasa cyaguwa hano mu rwanda babyakira gute kubona umuntu yafashe amafaranga ye akubaka museum ya Tupac instead yo kubaka amalodge akabari cyangwa amaduka izindi business zose ariko umuntu benshi barimo kukwibazaho ukuntu watekereje kugura ikibanza nk'iki ngiki ukagishyiraho park everywhere urumva ko babifata gute kuko kenshi birabacanga igihugu cyanjye niba gifite freedom tugomba gukora ibijyanye na freedom nta kintu rero kindi cyaba kirenzeho na ukuntu bamfata ntabwo ariko nifata ukuntu bamfata ntabwo ariko nifata igisubizo cyiza cyane nkunda yuko ahangaha hajyaza babakorera inama inama zo mu mudugudu inama za hehe ni ibintu byiza kandi uko babifata mbona babifata neza nta kibazo hari generation nini y'abana barimo gukura kandi isi ni yabo ubu ngubu urabona abana bagifite imbaraga iriya generation after Tupac amaze kwitaba imana benshi ntabwo bakomeje gukurikirana amateka ya Tupac kumva indirimbo ze kumva ibyo yavugaga n'ibice byose nta nubwo ari ukuvuga ngo bagomba kumva ibya Tupac ahubwo nabo bagomba kwiyumva kubiyumva ariko urubyiruko harimo ababyumva harimo bakurikiza babona bari mu ntambwe ya Tupac ukamubona ukavuga ati aratekereza neza nka Pac ariko ikintu twababwira cyo mwumve meseji zari mu ngoma za Pac bazabasha gusobanukirwa yuko ubuzima ifumbire y'ubuzima ari ugukora dukunde gukora tujye ibyo twavunikiye
kandi twumve yuko aho turi hari hari nabandi twumve yuko ejo neje bundi twataho kumuntu rajyama muri muri kino gihe agapfa twumve yuko niyo wapfa nibura hari hari support wasiga yo kuvanga mbese umwana uzakomoka uzankomokaho ejo neje bundi azirefera kurindi hari gihe hari umwana wigira hangaha muri gardienne azavuga ngo nigiye ahantu habaga umuntu ukunda Tupac nabavuye ngo mbese igisobanuro cyo gukunda ni igihe cyagira ikintu anyereferaho ni ibintu byiza hari ibindi bintu cyangwa hari abandi bantu bafata Tupac yari umuntu w'umunyakavuyo urumva yari umugangster cyane atuka abapolisi afungwa kenshi mirwano ya buri kanya urumva so bakibaza impamvu umuntu yireferera kuri Tupac cyangwa akamugaragaza love nkingi kandi muri side indi Tupac yakoze ibintu byinshi bitari byiza ariko kuki tuvuga ibyi kuki tuvuga ibi bya Tupac ntituvuga ibyiza bye ibyiza bya Tupac biruta ibibi bye ibibi bye ubundi mwisi ukigenda ugikandagiye ku isi hano ugifite umwuka wabazima wo guhumeka kugenda hano ku isi uzahura na fight nyinshi kuko barakubwira ngo na ngo kutagira umwanzi n'ubugwari umwanzi wa mbere ninda yacu ibindi bintu rero byose biza ni bibana iyo zibana zikumanya amahembe ahubwo tugerageze ya fight tuyikore dukore fight ariko igira ikintu yinjiza igira ikintu umuntu yireferaho ariko muri iyi minsi abantu urakora fight yo kuvuga ngo nge ndi umuntu w'umusore mfashe 200 ngiye kuyanywera inzoga ngiye kugira ngo ngiye gusagamba no twikigana ifoto kuko ntabwo tuzi ikintu ifoto yafatiwe kuko aba urubyiruko rwo muri iyi minsi rurimo kwangizwa n'amafoto barimo kubona amafoto bagashaka kwigana kandi ntabwo baba bazi ikintu amafoto yafatiwe twikigana ifoto rero kuko ntabwo uzi icyo yafatiwe sujya ubona yuko urubyiruko rw'ubu rwinshi na rwinshi rurimo gukangukira kuba rwatunga ibintu byiza ariko batazi aho biva uratunga telefone ya miliyoni nago ari wabona nago urafata miliyoni urashaka gufata imodoka muri kredi ya miliyoni 6 kandi nago ari wabona nago ari watunga na miliyoni 2 icyo ni igihombo nka tugerageze rero dukangukire gukora business twihangira imirimo dukunde gukora mu bintu bitandukanye kuko igihugu cyacu kirafunguye tugomba rero kukibyaza umusaruro natwe tukabyaza umusaruro kubera ejo hazaza abana bazatwifuraho nitwe tuzabereka ibyo twakoze niba ibyo twakoze ari byiza bazakurikiza ibyiza niba twakoze ibibi bazakora ibibi tugerageze dukore ibyiza rero one love bagutera gwe ni yose ni one love brother nta bintu birenze hari gahunda wari wafashe gahunda nziza cyane yo gusura kakana akana kakana ka kari paralyze twagasuye kenshi Odette ariko siyakize nyeka yuko yakize kuko njewe narindi hanze narindi ariko tuzamusura nakibaza tuzamusura okay ayo se rero na mapicha park no design nawo hari yagiye yabonye akazi hanze arimo gukorera hanze niba akuzana mu picha park turamushimira cyane iki ni igisobanuro cy'urukundo kandi ubuzima burafunze akano kazi urabizi ikintu gisobanuro iyaka kazi ndabyibuka kano kazi ni ukuvuga ubuzima burafunze ariko hejuru burarangaye ibiti biratwubakira ariko twe ntabwo tuzi byubakira niyo mpamvu nubakiye kino giti kandi nta muryango nta madirishya ni ubuzima ariko hejuru burarangaye ni ibintu byiza bagatibira mu buzima ni butize ubuzima uzabeho muri one love wumve ko na kibi wakifuriza mugenzi wawe ni ibintu byiza cyane ikintu cya gisoro ndaza gukurasa mu kanya ndagukubita amashuti mu kanya turaza gukina aha ngaha rero ni mu kabare ko kwa park knowing where I come from gives me sense of belonging. Okay. Remember to keep yourself alive. Nothing important than that. Yeah. Ubu ni ubuzima. Okay. Ubu ni ubuzima. Ubuzima urabona utu tuntu nubakiye hano turimo art. Okay. Ubuzima buregeranye.
ariko hari giye butandukana reba sinzano twagiye nubuzima kandi twagiranye okay nubuzima bwacu rero hari giye tuba turi kumwe n'abagenzi bacu bakadusiga hano mwisi tugasigira ariko turi kumwe n'abagenzi bacu twagiranye situmenye giye tuzatandukanira n'impamvu rero tugomba kuzaya tubaho nk'abazapfeje ariko twizera imana yuko imana igiye yadutwara twaba twaranye twa turi mu mugambi mwiza w'Imana kuko okay. Urakwizera Imana nicyo kintu cya mbere kuko kwizera Imana nta mugayo agira okay hanga na picture ya park in the bio park eh the dawn the dawn kimwe kanaka bare kwa park kanaka bare kwa park baruman anga baruman sinzanye yashoboye anga now tuzo gukora ni byo kunywa bitandukanye okay nice chat urumva rero ni ibintu biba bimeze ukuntu bigiye baruman nagize ikintu ubwira ngo tupake urabo ushaka kubanza twicira inyota nacyo ariko turaje mu kanya reka dukore baka turaje very nice aha ngaha so iyo uri hano ku park nago wakwicwa n'inyota rero cyacyapa cy'abana bigira aha ngaha rero okay kiba kiri hano bagomba kuharirira okay abana bigira hano rero gisikondo aha ngaha rero n'ahandi hano nyine hari aho hari inyuma hariyo ama art ya Tupac reka mbereke ho gatoya nta kibazo yama wabonye barumani ko yiryamiye uramwita Jackie B ambasaderi ni hasara cyane kabisa ni ahantu abantu bakunda gukora ibintu bya ati umuntu ashobora kwiyicarira akaba yakora tukamuzanya amarangi akashushanya utuntu dutandukanye bari igihe hano haza abantu bakunda gukora ibintu bya ati nanjye hari ukuntu ngerageza one time zaza dushushanya tugahugurana ni ibintu byiza izi ni kiba yinkoreye iyi ngiyi bifite ibisobanuro bigiye bitandukanye byinshi agiti inyungu y'ubuzima ni ukugira one love isi yagutiza umunsi ugashimira ugashimira kabisa sengsa igihumbi bitewe n'uko abishaka akareba ibintu bitandukanye n'uwo byapa hariho bakiti we nta kintu mwaka ndabizi warakenye ndaza kugitanga so iyi ni museum iyi ni museum ya paka hano ni museum ya paka muri iyi museum turimo kubona ibintu byinshi ese nk'izi nkweto for example nizo supaka yambara nizo paka ubwo mvuga ko nizo paka yambara kuko njya gutegura ibi bintu nabonaga ibintu bya paka nabigura bavuga ngo iki kintu paka yaba ariho yari kuba yakiguza nanjye nkavuga ngo reka ngure ikintu iyo radio cassette nzayishyira muri mizi y'amapaka iyi ngiyi ni umutipe witwa koroneli wabo wa fina wayimaye bajyaga bayinjira n'indirimbo zo muri dumu kera arambwira ngo nakunda tupaka cyane arambwira ngo nzayishyira muri mizi y'amapaka ayizana na muri mizi y'amapaka appreciate my bro ni imbaraga cyane urumva ni ibintu biba bitandukanye biri aha ngaha harimo ibitabo harimo utuntu twinshi twagiye tugiye dusobanura ibintu nk'aka ni aka ati twakoze kareba muri mizi y'amapaka ubuzima urabona ko ubuzima bumeze buri kumwe n'amafaranga ariko amafaranga iyo ubuzima bugiye amafaranga arasigara iyo ubuzima bugiye amafaranga arasigara kandi uyu musaraba urabona ko uyu musaraba uryamye gutya hari igihe wibuka iyo wabonye vize iyi ati ifite ibintu isobanuro byinshi bitandukanye nzabasobanurira izi ni impundu zo mu isi
ziba zitimundo zo mwisirirwa zifite aho ratandukanye ubu n'ubuzima n'ubuzima busezera ku buzima ubuzima buravuga ngo ubuzima turaseze ubuzima busanga ubundi buzima rero iyo umuntu apfuye ari kimusigara hafi ni ibiti dusigasira ibiti kuko iyo uvuye mu buzima niyo kintu kigusigara hafi abantu baragenda ariko ibiti bigusigara hafi ni ibintu byiza cyane rero dusigasire ibidukikije aha ngaha habamo inyamaswa habamo udukoko tw'inyamaswa dusobanura yuko kugira ngo utunge inyamaswa mu rugo watunga udusitati twazo ukabakerekera umwana ukamubwira ati nayo ni iki ukabasha kumwerekera akabatwerekera ibintu byinshi kandi akora yuko watunga inyamaswa mu rugo bya bintu by'ubucakara za ni televiziyo rero za old school iyi ngira televiziyo ni umujama wanjye witwa Mungeri amahoro n'umugisha Imana yamusakazeho niwe wayizanye aravuga ngo ndakunze imizi y'amapaka reka njyemo ikintu cya old school iyi statue bankoreye ibumba bayikoze mu bintu by'umushongi barayinkoreye kugira ngo ndashaka kuzakoresha ni sample bari bankoreye ukuntu ariko ndashaka kuzakoresha sitati nini yahariye mo hagati iyi sitati rero nawe turayikunda cyane kuko n'umuntu niyo twahereyeho dukora ni kimwe n'iriya ni sample bari bankoreye n'amasitati ya paka ibintu byose biri aha ngaha ubona byagiye biza mu mwanya imyenda noneho imyenda ni iya paka imyenda zose ni izo tupaka iyi ni imyenda paka najyaga nambara kera narubaka miziyamu ya tupaka ndavuga ngo niba nubaka miziyamu ya tupaka kuko inzu yanjye yari yuzuye ibintu bya tupaka byinshi ndavuga nzabizana muri miziyamu ya paka iyi ni imyenda yose nambaraga kubw'urukundo pakitike ubwo yose ni tupaka ni tupaka ariko n'umusaza uramubona n'umusaza bahari nawe kuko nkunda kwambara imyenda ye urayibona imyenda urayibona umusaza iyi ngiyi ni cya gihe yiyamamaza kera niya kera iyi ngiyi yiyamamaza tumutora n'ubundi twongere tumutora iyi myenda yose warayambaye yose narayambaye niyo mpamvu nyine ubona hari ibintu bitandukanye wabonye umusaza for life niyo mpamvu nyine imyenda ya paka nambaraga nakunda bifite ibisobanuro byinshi ni myinshi kandi yose ni tupaka izone ni ibintu byiza cyane rero iyi ngiyi aya ni amakoti ya tupaka nayo ni amakoti ya paka najyaga nambara kera nijya mu birori kwa Serge Patrice ndamukunda cyane ajya mu ngira baraka najyaga ngira inama gihasira rero ni uruhu iyi ni iyakanzu najyaga nambara nka sinda iyi ni iyambaye narasinda naba nawe yatabagambe narasinda ibi biba bizanye muri miziyamu ya paka iyo waje nzashaka kuzipanga neza ukuntu nzajya nkusobanurira aya ni aya magumu y'ibirori byari twagize kuri bya paka byari bigiye bitandukanye hafi itubakira abana baje nari sudi buriya ndamushimira cyane nari sudi ariko nakubwiye ko ari we wabaye umusimukiro cya tupaka bwa mbere aba ni abantu bwa mbere hano harimo abantu benshi cyane ba kera ba jimi amahoro y'imana jimi jimi ubu ngubu yagumye kuba ari mu bintu bya paka sinzi ahantu yagiye ariko araza mu kanya ibi ni ibintu bya paka kandi turimo aha ngaha n'ubundi ni ibintu byiza nyine tugerageze tubike amafoto nubwo twavuze ngo iterambere ni ikintu cyiza ariko iterambere ryatumye tutabika karica yacu kera twagiraga amarugumu umuntu akwereka ifoto guhera akiri umwana akagenda akwereka ifoto ariko ubu turazibika kuri telefone ejo muri telefone ukayita ifoto zawe zikagenderamo tugira rugumu ni mu mujyi hariya kwa rubangura ngo reka muzajye muza mbahe amarugumu rwose wayibonye afurika iyi ngiyi irimo caguwa na tupaka ni ngewe ibi ni tupaka iyi telefone ni ya mutipe na kuri ambasaderi uri ibyamye mu itente iriya telefone niwe wayizanye wanayitera arabati umuntu aba akeneye gukontakita kwa tupaka bajya by'amapaki iyi ni afurika rero nkunda afurika cyane ndakunze kwirabya kuri afurika cyane hariya hirya ni ibintu byiza cyane dukunda afurika kuko biradufasha mu ntambwe dutera byose urumva rero ni ibintu
Yeah, I can see. Yes, kubari mu gukurikirana Big Town TV one more time tukaba turi hano muri Tupac Kigali Village ni muri museum ya Tupac hano mu Rwanda. Ikaba yakozwe na Chagua kenshi twahuye byo kuganira byo ni byinshi cyane ubu ngubu reka mbanze musuhuze mubwire ngo happy birthday to Tupac imyaka 53 for life Kri Park ni byiza kuba watekereje kino gitekerezo ku bantu bakunda hip hop bakunda Tupac bakunda old school music ni byiza cyane kuba watekeje kubaka museum ya Tupac hano mu Rwanda. Big up to you. Yeah, nshimiye cyane umuntu wanjye w'imbere, umuntu wanjye w'imbere nawe bimfashijemo. Nawe mbikubwira n'igihugu cyanjye. Yeah, ni ibintu byiza cyane nanjye nabikunda. Nshimira Imana. Nshimira Imana, nitwa Nakiruta Imana. Izina gero ngere zipakiti. Nakiruta Imana ndarizi. Nitwa Nakiruta Imana. Abye ni Diodone. Diogene, yes. Yeah, nitwa Kitima Diogene. Yeah. Ndabishima cyane kuba mizi ya mapaka yaruzuye. Hagiye yabaho haso nyinshi. Ariko zikarangira ni ibintu byiza cyane. Nice. Kuri umunsi wa Tupac anniversary y'imyaka 53. Turi muri anniversary ya Pac. Ni ibintu byiza cyane. Turashimira n'abafanizi bose ba Pac. Tukibutse ko uyu munsi ari n'umwana w'umunyafurika. Kibutse yuko ari Raidi Kubwa umunsi mwiza w'abasilamu Imana ibongere amahoro n'umugisha ibongere na baraka bagira umutima mwiza ni ibintu byiza cyane n'uyu munsi no kwishimira ni umunsi w'amateka. Nice cyane. So Chagua hari abantu benshi barimo kwibaza hano hanze Chagua akunda Tupac kuri Chagua ameze kuri Chagua agira urukundo Chagua whatever ariko benshi bakibaza ese uyu muntu afite umugore afite abana umuryango. Nge nabo. Umuryango nyine umuryango w'abantu ndawufite. Yeah. Ariko nago nani nagira amahirwe yo kuba nashaka yenda. Kuba nashaka umudamu. Ariko ndi single. Ikintu cya mbere kiriho Imana ni bidufasha ko byose nago ariko twabigena. Yeah. Nzashaka umudamu nda umuntu umuryango nda kuba nagira umudamu nda kuba nagira inshingano nagira abana kuko buriya urabona nk'iyo ndi mu rugo na muntu wanyita umugabo ko umuntu wanyita umugabo ni umugore wanjye nawe ndifuze ko hari umuntu wazanyita umugabo umuntu rero niba nibo ni Imana nizabasha kumunyereka nzabyishimira cyane mubwiye ko nari mutegereje kandi ibintu byose bine biza mu gihe tutazi iyi mpamvu yo kuba watinze gutya kuko Chagua ni umuntu mukuru arakuze ni umukire afite amafaranga yarishoboye muri macye ariko harabura iki kugira ngo imyaka yose yaciyeho utari gushaka umugore bagati umugore ni ikintu gikenewe mu buzima gikenewe nanubaha cyane ariko byose nakubwiye ko bigenwa n'Imana byose rero tubyereka Imana niyo nitwa Nakiruta Imana nimba n'umufasha wanjye nzishima nzababwira ningira umuryango ningira abana ko nkunda abana cyane ariko ufite abana na oya nago nina nagira ubu mana yamu mwana ariko nzamubona inshallah mashallah nzashaka umudamu mukunde for life nanyi nzi ko umugabo harya ni irihe bara ukunda cyane mu buzima bwawe amabara ya
nje nago ngira amabara nkunda cyane uko ibara ibara rimwe rivamo amabara yose ahubwo nkunda amabara yose nkunda amabara yose na bara rimwe navango riri imbere ni rihe bara rigira igisobanuro gikomeye kuri wowe ibara gisobanuro gikomeye ni ibara ry'umukara kubera iki kuko nizo mbaraga ibara ry'umukara rivamo bara rivamo amabara yose urumva rero tube nk'amazi tugire ibara nk'iry'amazi kuko amazi yinjira ahantu hose urumva rero ni ikintu cyiza cyane mu buzima urukundo rusobanura iki kuri wowe urukundo rusobanura imbaraga urukundo rusobanura byose urukundo rusobanura umuntu kuko isi yitwa isi kubera abantu iyo numvise nago ubundi nago twagombye kuba twigishwa urukundo ahubwo twagombye kuba turemye mu rukundo twagombye kugira one love wasuhuza mugenzi wawe ukamubwira ngo one love ahubwo usubiza ngo one heart for life kuko buriya barakubwira yuko twebwe tukiri hano ku isi tuba turi mu isi y'abantu ntabwo tuba turi mu isi tubona gutyo tuba turi mu bantu niyo mpamvu tugira one love kuko niyo ugiye dani abantu babwiye one love barakubwira ati one heart ni ibintu byiza cyane bagiti noneho uyu ni umunsi isabukuru ya Tupac Happy birthday Tupac ni umunsi w'umwana w'umunyafurika hari utu nari nateguye twaganiriza abafanizi ba Tupac n'abantu ba Big Town twaganiraho twitwa ubumuntu uyu ni umunsi w'umwana w'umunyafurika ni ibintu byiza tukagira ikintu tuganiraho wowe uzajya usoma ijambo turisobanure Happy birthday Tupac for life yeah birthday Tupac for life umunsi mwiza w'umwana w'umunyafurika happy birthday Tupac umunsi mwiza w'umwana w'umunyafurika happy birthday Tupac ni umwana w'isi yose kuko isi na twebwe twayikasemo kabiri isi ni imwe ni ikibazo utekereza iki ku mwana w'umunyafurika ntekereza yuko duhereye uno munsi umwanya w'umunyafurika afite ejo heza duhereye uno munsi kubera yuko twakangukiye kumenya ngo umwana ikimugombwa ni iki umwana agomba kwiga umwana agomba kwitabwaho umwana agomba kwigisha indangagaciro igihugu cyacu mereye ku Rwanda kirabikora n'ibindi bihugu byose birabikora ni ibintu byiza cyane tumenye yuko umwana ari wowe mukuru nawe mpamvu wabaye mukuru nuko wabaye umwana dukunde abana rero cyane dukunde kubashyira mu mashuri dukunde kwita ku bana wininyuka kuko nanjye si wininyuka kuko nanjye ntabwo ninitinyuka nyine hari igihe uhura n'umuntu mugenzi wawe akaba yakubwira ibintu bitandukanye ugahita umubwira ati wininyuka kuko nanjye ntabwo ninitinyuka ugahita wigendera iyo niyo kata ya nyuma wininyuka kuko nanjye ntabwo ninitinyuka aho kujya mugirana ikibazo ukamubwira ati nanjye ntabwo nari nimenya mbabara nigendere nawe ukigendera ni ibintu byiza cyane izi reka mbibutse abarimo gukurikirana Big Town TV ni quotations Caguwa akunze kwandika gutekereza cyangwa kuzisangiza abandi niyo mpamvu uyu munsi wa Tupac akaba arimo kudusangiza ngo ibyo twifuza nibyo dufite ni ubuzima ibyo twifuza n'ibyo dufite ni ubuzima ibi ni ibintu byose wakwifuza ariko hejuru ya byose udafite ubuzima ntabwo wabyifuza ibyo twifuza rero n'ibyo dufite ni ubuzima niba ufite ubuzima menye ko ufite byose
menye yuko ibyindi byose urenzaho byo kwifuza ariko ibyo wifuza ubifite ari ubuzima ni ibintu byiza cyane rero tumenye yuko ubuzima ubuzima ni impano y'Imana tubwubahe twubahe bakuru twubahe abana twubahe barumuna bacu tubabwire yuko ubuzima ari impano ibyo twifuza ni byo dufite ibindi byose mwifuza byose nubusa nubusa udafite ubuzima icyambere nubuzima haguma ubuzima kabisa true that iyo ufite ubuzima bwiza ibindi byose biragenda neza yes ingi irimo kuvuga ngo utekereza iki kunekerezo utekereza iki kunekerezo ntekereza yuko gutekereza ari byiza niyo mpamvu kuganira biramera kuganira rero bihera mu ntekerezo iyo udafite intekerezo ntabwo waganira niyo mpamvu tuvuga ngo utekereza iki kunekerezo ugahita uvuga ati ntekereza iki kunekerezo mugahita muganira mugenzi wawe ujya ubaza mugenzi wawe uri board mubwire ngo utekereza iki kunekerezo niyo twicaranye ino minota twakungurana iki ku bitekerezo twagirana ihe inama ahubwo ugira ngo muganire ibintu mubonesha amaso muganire ibiri ku mutima nibyo bya mbere utekereza iki ku ntekerezo wowe urimo gukurikirana Big Town TV utekereza iki ku ntekerezo yes ariko ni love life ngo ari umunsi hari umunsi n'ibyo umuntu ni hano uri kuneye byanditse ntabwo ndi kubibona neza ari umunsi n'umuntu ninde ubabayeho ni iki kiba cyabayeho hari umunsi n'umuntu ni iki kiba cyabayeho hari umunsi n'umuntu ni iki kiba cyabayeho ni umuntu ubabayeho ku munsi ntabwo ubaho yeah ari umunsi n'umuntu niba mvuga njyambwira abantu nkababwira ngo mwikishimira kujya mu bubari n'injoro kuko ijoro ntabwo rizarangira wikishimira nyine kujya kwangirika n'injoro kuko ijoro ujyamo ntabwo rizarangira ni wowe uzarangira niba mvuga ngo urimo gutwika kandi urimo gushya urimo gutwika kandi gushya so ujya ubona kubita amashoti ugasanga umuntu akubita shoti kandi arimo gushya aravuga ngo ni shoti shoti ku buzima shoot yourself witangara kuko ni wowe utangaje hari igihe tubona ibintu mu isi wabona ibintu ugatangara cyane kandi niwe utangaje niwe utangaje kuko iyo bavuze ngo iyo uvuze ngo uriya muntu yambaye ubusa niwe uba wambaye ubusa kuko niwe ukeneye kubona ubwo busa ariko we ntabwo wambaye ubusa witangara kuko niwe utangaje kuko uriya muntu ubonye uva ngo wambaye ubusa ubwo busa urabuzi ko nawe ubusa uraba ufite muri wowe ni ubuzima nubona rero niyo mpamvu nyine si ugatangare ko niwe utangaje gikunda kureba imbere dukunda kureba imbere kuko inyuma ho urahazi ariko imbere ntabwo uhazi dukunde kureba he imbere kuko inyuma ntawe urahazi love life ibiriho ibiriho biravugwa biravugwa ibiriho biravugwa ibiriho biravugwa ibiriho biravugwa biravugwa ibyiza biravugwa kabisa ibibi biravugwa niba mutuma ngo perezida wacu Paul Kagame tukavuga ngo tugomba kumuvuga kuko ibiriho biravugwa ibyiza byo turabivuga ibiriho biravugwa nta bibi biravugwa ariko kugeza ubu ngubu turavuga ngo igihugu cyacu ni cyiza ibiriho biravugwa ibiriho biravugwa umwana ni umwana ibiriho biravugwa ubwoba butera ubundi bwoba kutagira ubwoba ni ubugwari ubwoba niwe muntu ubundi that is true ubwoba niwe muntu umutima nama kutagira ubwoba ni ikibazo ubwoba butera ubundi bwoba
ufite ubwoba bw'ubuzima uha gaciro ubuzima iyo udafite ubwoba bw'ubuzima ntago uha gaciro ubuzima iyo udaha gaciro igihugu ugira ubwoba ugira ubundi bwoba kandi uri iwanyu dukunda igihugu cyacu dukunda abantu ubwoba butera ubundi bwoba wigirira ubwoba mu bundi bwoba kuko ubwoba ni ubuzima bagitiye akariro k'ibihe n'ibihe akariro k'ibihe n'ibihe igihe cy'ibihe n'ibihe igihe cy'ibihe n'ibihe igihe cy'ibihe n'ibihe niba udasobanukiwe noneho ntabwo udasobanukirwa ejo kuko igihe cy'ibihe n'ibihe ibihe bisobanura ibyo turi byo utekereza iki kuri Tupac ntekereza ariko Tupac ni byose kuri njye Tupac kintu namusabira najya musabira baraka gusa musabira baraka mubwira yuko ibyo yavuze ntabwo twayifashe nk'ubusa ntabwo twayifashe nk'ibyo dukeneye mu buzima ntekereza ko Tupac hari yishimye ntekereza ko Tupac ibyo yakoze yashaka gukora ari ibingibi ari byo turimo gukora biranshimisha cyane for life Tupac happy birthday Tupac happy birthday Tupac aka karavuga ngo iyo bavuze igihugu baba bavuze iki bagite iyo bavuze igihugu baba bavuze iki iyo bavuze igihugu baba bavuze twebwe abenegihugu iyo bavuze igihugu bavuze twe iyo bavuze igihugu bavuze twebwe iyo bavuze u Rwanda bavuze twebwe abanyarwanda kuko uzaturuka hanze akaza akansanga azambaza ngo mu Rwanda mubayeho mute musobanurire uko u Rwanda tubayeho twe u Rwanda tubayeho neza u Rwanda turimo kubaka iterambere turacyafite byinshi byo gukora nubwo mwarangije ibyo gukora mwebwe ariko ibyo mwarangije ntabwo ari byo mwari mukeneye kuko mwabuze one love twe turacyubaka one love nice cyane kuko igihe cyose tugomba guhora twibutswa yuko turi abantu kandi ibihari byo biduha kubaho isi irahinduka kandi n'abantu baba bahindutse aka ngaka karavuga ngo vuga nutavuga bazakuvugira niyo mpamvu Tupac yavuze buriya Tupac ibintu yavuze byose tubisubiramo ariko iyo batagize ikintu yavuze twari tuzaba tumutekereza tukavuga ngo Tupac ngo yari yavuze iki kandi arakivuze ariko Tupac yaravuze vuga nutavuga bazakuvugira niba uri kumwe n'abagenzi bawe muganira indangagaciro navuga ibintu bitandukanye umukosore ariko nutamukosora ukagenda niwe uzaba ufite ikosa ariko numukosora hari ibyo muzaganira next ugasanga ni byiza kandi tubayeho kugira ngo dukosorane vuga nutavuga bazakuvugira dukunde kuvuga kuvuga byongera kumenya agapapuro kanyuma akanyuma karavuga ngo nawe ukina akina aferi nawe ukina kinaferi za one love one heart nyina muri kinaferi inaferi nayo ntabwo twubatse imiziyamu ya park dukina kuko nta muntu kina aferi twabonaga ejo hazaza ni ahangaha turashimiye twishimiye ku bw'uyu munsi igitabo ni mwadusuye ni ibintu byiza ni kuri anive ya park happy birthday Tupac imyaka 53 turayifese turi kumwe n'abafanizi bose ba paka
bari mu mpande zose z'isi happy birthday Tupac tugira urukundo niyo nsanganye y'uyu munsi nsanganye matsiko y'uyu munsi avuga ngo dukundane turebane mu mugongo kuko nawe uzi umugongo we amahoro y'Imana abane namwe. Yes, murakoze cyane. One love is nizo quotations Chagua akaba amaze kudusangiza, nimba uri bukure mu isomo, nimba hari ukuntu utabisobanukiwe, jya kuri comment side hariya utwandikire comment zawe maze everything is gonna be okay. This is Big Town TV, my name is Bati, arakoze cyane Chagua. Look in my eyes. Yeah, look in my eyes. Chagua arakoze cyane, Mike nawe arakoze cyane behind the camera, nawe urimo kurikirana Big Town TV, let's be together every day, don't forget to subscribe, everything is good man, until next time. Ciao, ciao.